Ndagusuhuje wowe tugiye kubana muri aka kanya. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu murongo, tuguhaye ikaze. Kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uko dushyizeho ikiganiro gishya ugiye uducakira mu ba mbere. Niba kandi ukunda ibiganiro byacu tukugezaho, wakanda like kugira ngo dukomeze kwagura uyu murongo wacu mugari. Nk'ibisanzwe rero, uyu ni wa mwanya wacu mwiza wahariwe kukugezaho ubusobanuro bw'amazina. Aka kanya rero tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Credo. Njye wumva kuri mikoro ndi Mizero Felix. Nguhaye ikaze. Izina Credo rero rihabwa umwana w'umuhungu ndetse n'umukobwa. Iyo ari umuhungu risobanura kwemera cyangwa se ndemera, ngo naho yaba umukobwa rigasobanura ufite icyizere gikomeye mu buzima bwe bw'ejo hazaza. Izina Credo rero iyo ari umuhungu bandika muri ubu buryo, ngo naho yaba umukobwa bakandika bifashishije ururimi rw'Igifaransa. Wumva neza ururimi rw'Igifaransa, ushobora gukoresha accent aigu cyangwa se accent circonflexe. Ngo mu mico myinshi ijambo Credo risobanura igitekerezo cyangwa se inyandiko ivuga imyemerere, ukwemera kw'abantu muri rusange, ngo cyane cyane mu idini rya Katolike. Credo rero ni ijambo rikoreshwa cyane mu gitambo cya misa. Mu yandi magambo rero, Credo ni imyemerere cyangwa se amahame umuntu aharanira gukurikiza mu buzima bwe. Ngo dore imwe mu mico myiza iranga Credo. Ngo Credo arangwa n'ubutwari, gukomera ku cyiza, gucisha make, kuba inshuti y'ukuri, ngo ndetse no gufata imyanzuro ifite ingaruka nziza. Ngo dore rero bimwe mu byo Credo akunda. Ngo akunda gusoma, kwandika, kwitabira ibikorwa by'iyobokamana ndetse no gutanga ibikorwa bifite intego, the purpose to achieve. Ngo dore rero amwe mu mazina afitanye isano n'iri zina Credo. Aha nakubwira izina Hope. Hope ni izina risobanura ibyiringiro. Tukahasanga irindi zina Amani. Iri zina riri mu rurimi rw'Igiswahili, rikaba risobanura kwizera. Ikindi nakubwira, twahasanga amazina atandukanye ariyo Grace, Trust, Chloe, Faida ndetse na Brave. Aya mazina rero akaba ari mu rwego rw'inyito z'imico ya ba Credo. Ngaya rero ngubwo ubusobanuro bw'izina Credo. Nawe niba ari izina wifuza ko tugusobanurira, twandikira muri comment maze tuzarigusobanurire. Hagati aho rero ntugende udakoze subscribe, ukore like, utere na comment. Ukore no kunzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu mu ba mbere. Gusa nanone niba ubona iyi video uyikunze cyangwa se ukunda ibiganiro byacu, wakanda like kugira ngo dukomeze kubana gatanu kuri gatanu. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro, nkurarikira gukurikirana icy'ubutaha. Njye twari kumwe kuri mikoro ndi Mizero Felix. Imana ibarinde.